Icara hano. Oya, reka nkubwire. Mbabare rwose, ndicaye. Noneho ndagura n'ingunguru. Viviana, uri kubyumva? Wose ninde kandi? Abantu baza bakomanga hano nabo rwose. Mwaramutse neza. Murashaka abandi se ko mbona mutugendereye mwazindutse? Ahubwo se ko nashakaga muze, hari hehe? Yazindutse agenda, ntumbaze rwose, sinzi ngo yagiye hehe. Ese aragaruka ryari? Simbizi igihe agarukira, ni ukuri kose. Ese ubu ntaza vuba ku buryo umuntu atamutegereza? Mana ngaho hinjira umutegereza, ariko simbizi iby'igihe azira. Ndamukeneye pe nawe. Kuko Ndamutegereza, nta kibazo. Nta kibazo se ko ntakubuza kumutegereza. Ariko se muzehe gahindura mushakira amahoro ubundi ko ntanakubajije? Ni amahoro, ni gahunda twari dufitanye y'ibyuma, nawe namubwiye ngo anyegeranyirize. Y'ibyuma? Nawe namubwiye ngo anyegeranyirize. Musanzwe mugura ibyuma se cyangwa yakubwiye yuko agiye kubyegeranya? Nyine bushize naraje ndimo ntambuka ashaka ibyuma, ambwira ko bihari, ampa amasafuriya n'amasuka, mubwira yuko nzagaruka nje gutora nyine ibindi azanyegeranyiriza. Ubwo rero nari nje kureba nyine ngira ngo ndebe ko nyine hari ibindi yegeranyije byinshi. Kumbe None se bivuze ahubwo ngo nta bindi amasafuriya se ahubwo mperutse yaguhaye? kubura? Oya, nako si ngombwa kwirirwa mbyibazaho, ni wowe waje kunsahurira urugo. Oya, njyewe yampaye amasafuriya ngura, ahubwo nari nje kureba nimba hari ibindi ahubwo nyine yari yanyegeranyirije nyine ngo abimpe. Yewe, umbabarire rwose, niba uri umusore, niba uri umugabo, wa mugani wawe, ntuve hano. Urava hano ariko muzehe gahinda aje, kandi ndagira ngo nkutangarize ko amasafuriya yanjye, amasuka yanjye, buri kimwe cyose urabinsubiza. Ahubwo nari nje kureba n'ibindi. Waba warabigurishije, waba utarabigurisha, aho wabiguze, aho wabigurishije urahazi. Ese ahubwo wowe ntabyo ufite ahubwo nawe ngo ubimpe? Ariko akumiro ni ituje. Ni gute umuntu muzima uza ugafata amasafuriya ubona neza ko atekerwamo? Oya, yarambwiye ngo mwari mwimutse, ngo muzagura ibindi bishyashya, ngenda bigura, kandi Twakwimuka yambwiye ko twagira muzanye. Ibyo umbwira byose, ayo masuka niba ari ni wowe wayaguze, ayo masuka yari akuye cyangwa yari akwikiye? None se ko yari amaye imari kandi ikaba ariyo nari nje kureba, nari kuyitesha koko? Ahubwo nawe nimba hari ibindi ufite wabyihe. Geza aho wa musore we, ndimo nataka yuko wasahuye urugo rwanjye, warangiza ngo ninguhereze nanjye nisahure njye, ubwo se naba ntananiye? Ese usanga kandi mwarimutse muzagura ibindi? Reka nkubwire, tuzagura ibindi. Ubundi se wamuhaye amafaranga angahe? Ese ko nabonye ari igisaza nyine naragihenze, ariko noneho nari nzi aya mafaranga menshi, nari nzi ko uyu munsi ndi bumuhe menshi pe, nari namwemereye n'agacupa, nayamugurira agacupa. Ubu nabuze ikintu cyo gutekamo, nabuze iki hejuru yawe. Ese ubundi muzegahinda arihe ko ariyo nishakiye? Ubundi dufitanye gahunda, nta gahunda dufitanye? Ubu ngubu wowe uje ugasanga nk'umugore yagurishije ibikoresho byo mu nzu byose, wakumva unezerewe? Uramutse ubonye umuntu wabiguze, ntabwo wabimwaka? Ntabimwaka ate yaraguze? Ahubwo nabibaza uwo nguwo wabigurishije. Umva nkubwire, ibyo wigira byose, ibyo umbwira byose. Ntabwo se ngo tugende unyeyihere n'ibindi nigurire Tugende. ubu. Tugende unyeyihere n'ibindi Oya, nigurire. tugende utaza no Ubu se ubu ngubu kuncika. urumva koko? Ntabwo uri buncike. Ni gute waza kunsahura ngo mbyihangane? Icara hano. Ese Oya, nicara. reka nkubwire. Mbabare rwose, njye ndicaye. Oya. Dufitanye gahunda. Oya, Wowe nta icara. gahunda dufitanye. Ntabwo nshobora Ahubwo se, kubyemera. kano kantu kazane nkakugurire, nako nari nkakeneye. Umva nkubwire wa mugabo. Niba uri umuntu muzima, ukaba wumva ufite ubwonko Ahubwo wowe butekereza. ndige reka mbanze mubwire. Urambwira iki? Nta soni, nta umva, ntabwo uri buncike. Naje nje kwirebera imari. Igirayo mve ko ariko kuvuga utankoze. Ariko nk'umuntu koko kingura ntakinge, nk'ubu ubu se ni bibi hano data we, hano uvuga koko ewe agira ngo ubwo bujwi nibwo bw'abagabo bujujura. Igikoresho cyanjye icyo ari cyo cyose, icyo uzi waba warakuye ahangaha, ndagishaka. Uri bagira amatiku. Ariko si n'ubu kugenda hirya yawe wagira ngo noneho yahantu n'abazimu. N'umusaza. Nutsera aho ujya hose ku muhanda numva widotomba, uri kuburana nanjye. Hagarara hano wakagabo we. Kaje kwenda iki? Ntabwo muziranye se? Reka njye se menyana n'ubugabo bungana na Ese simukadi. kuri kugenda ntabwo wari uhagaze hariya? Akagabo kangana na simukadi njyewe turazirana. Hagarara ahangaha usubiremo ibintu wari urimo kumbwira, nta soni. Erega arega araje, utangiye kwigendesha nk'intuze. Yavugaga iki Vivi? Yavugaga iki? Ishuri rikirenge. Subiramo mu kanya ntava aho ngaho mbwira umugabo wanjye nabi, ndimo kumurenganya hejuru yawe. Mugabo wa- Nta soni. Nari nje kwirebera ibyuma nyine. Subiramo ibintu umaze kuvuga, nta soni. Nari nje kureba bya byuma nyine, mbese nyine uko nyine yafashe nkamubwira nyine uko byagenze. We. He? Nyine nari ndi kumubwira ngo nyine Kuzira Imana yo mu ijuru kugira kubyara. Ndi ku irembo nyine nari kureka kumubwira ko wayampaye nyine. Ntabwo ugahabwa akato. Yakugurira ibisanduku ikongeza umusaraba we. Ni nani nabikubwiye? Mbese nari nzi ko ndi bumusange hano, nari nzi amafaranga menshi. Kafaranguka. Kandi urabizi nyine gahunda ya yayindi. Erega buriya cyagihe ntabwo nanyuzwe, rero wanyirukankanye nabi mvuga ko ari wenda ari amahane y'umugore mwari muri gutongana mu rugo. Ushobora kuba urwaye mu mutwe. Ese ko wambwiye ko uri gutongana n'umugore njyewe ubwo? Ubu se wasanga intonganya zarangiye. None se ko mutangiye kurwana, reka tuvuge ibintu dusubire ibintu gahi kuko Koko. Gahi, Koko se. koko utinyuka ufata ibikoresho bya ibikoresho dukoresha. Ese ahubwo nta bindi ubigurisha. bihari? Noneho ndagura n'ingunguru. Kagongorwe mu nda ya wa gicoco. Nkubaka akagabo urabona nta badayimoni gafite. Wowe ntabyo ufite ratavunyiriye. Nakubwiye ngo ibikoresho byose wakuye hano, uhereye ku isafuriya ugaherutsa ku masuka, byose mbibona ahangaha, kuko nintabibona ahangaha Ariko wibuke ntabwo ari amafaranga njye wawe wabikuye mu nzu. ayo wamuhaye Urayo yose. Nguyu. Mbwiwe Nta n'iki? mafaranga yawe. Wa gicucu. Mbwiwe n'iki? Sakusakuza mu rugo rwawe. Ese si nguyu ndi kumubeshyera? Umuntu w'umugabo ufite ubwanwa. Kano kabyibya. Ako Afite ibiti. Muremuretse. Kubera bibaye. Kano kagabo karacyafite urutiku. Tiku ryo kurihishira. Kareshya nk'ibibazo bya ntuza. Wowe ndimo ndakora umuntu wabigurishije ukaza. Uransakuriza umbaza iki? Umva nkubwire, wiguma kunyongorera mu kanya utaba uri no kunsenyera urugo. Kwanza ibyuma bishaje ndamurenganya, niba ari ibyuma bishaje simbizi. Gahi, ni gute umuntu w'umugabo ufata ibikoresho byose ukabyiba, ukabisahura? Ubundi wabonye hehe umuntu wiyiba? Ako se ubundi gahi, ubundi wowe uruzuye? Ariko Oya, mbabarira ubwiza ukuri, uruzuye? Ariko ubwo wizeye kano kagabo ibintu kakubwiye Vivi? Usa abana baraza mu kanya, umwana naza kunsaba ibiryo ndamubwira ngo so yagurishije amasafuriya, ndamubwira ngo so yagurishije buri kimwe. Urabizi ko ari njye muntu witonda, ariko uyu munsi ugiye kubona uwo ndiwe. Uri kubyumva? Wa mugabo, ko ndeba umugabo ra, ko ndeba wahagize, tuza. Uzi ibintu biri hano epfo kwa muzehe? Uvuze ngo? Uzi ibintu biri hano epfo kwa muzehe? Ngo nde? Barimo bararwana. Ngo tuza. Baricanye Tuza. ahubwo. Tuza, umbwire. Hagarara, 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 hagarara. Uvuze ngo muzehe? Kwa muzehe. Muzehe? Muzehe Gahinda. Atuye he? Hano hepfo. Hese? Ehe, mbisa nigendere, ahubwo bo barakwica, reka nigendere batavaho banyica. Genda bakwicire. Imana irankunda, Mana yanjye. Ubu nari narabuze Gahinda, nari naramubuze, none ndamubonye we. Ahubwo ni Imana inzaniye uriya mugabo. Awi.